Ngo urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu mizi, ng'iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje wowe uravuga. Nanjye nahawe ijambo kuko byanditswe na nyir'ijambo, ku mutima wanjye wawujuje ibyishimo, ng'akanwa kanjye ukuzuza amashimwe, ng'amaso yanjye uyaha kubona, warabikoze, warabikoze Yesu, warabikoze Yesu. Ngubwo benshi badusekaga, warigaragaje wowe uratuvugira, ntabwo batuzagira nta n'icyo twaba, kandi tukiri ku isi, tukiri kumwe nawe ntacyo tuzaba. Ng'amatwi yanjye wayahaye kumva byinshi, byinshi byuzuyemo n'amashimwe ndetse n'ibihamya byawe, warakoze Mwami, warakoze Mwami.